kora ntawe dusiganwa nawe ntawe dutangurana ubwo rero twakora kuri Reyo abareyo kuko tujye kuri Reyo nge felicitation kuri Bugesera abanyabugesera muhumure Bugesera ntago izamanuka ibyo rwose ntahizajya murashaka kubeshya polisi kabaha amanota ntahizajya dufitanye match ibyo byo base wabeshya mukuru ukabeshya Reyo ukabeshya na polisi inshuro eshatu kamese twayigaga mu bitabo ntiyabeshyaga inyamaswa zose oya ariko Bugesera igira n'amahirwe ijya gukina match ari ikintu gihari kindi wahita ubihuza nk'ubigiye gukina na polisi finale ejo bundi bafitanye match ugira nk'ibintu Bugesera ifite amahirwe niyo mpamvu nizo specification bashaka kuvuga ko muzaduha nitwe bantu tutabarizwa muri ibyo bintu mwahaye gorira natwe muzaduha ako twavuga twese twemeranijwe ko twagiye ndashaka kuvuga kuri Reyo abakunzi nazanye iyo foto ariko bamba bareba ntega amatwi kuko ndashaka gushira isoni ndashaka gushira isoni uyu munsi iyi foto bareba ni nyakubahwa enough is enough Minister Aurore Mimoza enough is wambaye ishati y'umweru undi mudamu muri kubona ni nyakubahwa umuyobozi wa RGB Madame Usta Kayitesi abantu nagusabye giye abantu baranzi magnifique ni docteur Usta Kayitesi umwe ni nyakubahwa Ministre wa Sport Madame Aurore Mimoza Munyangaje ubundi ni nyakubahwa umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere myiza Madame Dr Kayitesi Usta uyu we turanaziranye ni person twarakoranye Butare yari umuyobozi wa kaminuza nyikorera hari uburyo twakoranye ndamuzi no mama w'umuhanga cyane umwe mu banyamategeko bakomeye igihugu gifite kwa Mimoza Ministre wa Sport ndamubaha cyane ariko simbatindaho ndagira ngo mbabwire amagambo atarenze 2 cyangwa 3 nibo mbwira aba bayobozi babiri kuko nzi uruhare rwabo mu kuba nzi uruhare rwabo mu kuba Rayon Sport imeze uko imeze irahiri sibyo ndabisabira enough is enough igihe kirageze ngo mwongere mwicare musubire mu byo mwakoze mukosora amakosa arimo kugira ngo equipe y'abanyarwanda yongere ibe equipe ibateye ishema ibashimishije igihe kirageze ngo mwicare mubitekerezeho mu nshingano mufite mutekereze task mwahaye n'umuyobozi mukuru w'igihugu wacu dukunda nyakubahwa perezida Paul Kagame inshingano yabahaye murebe niba koko nta makosa yabaye mu gukemura ikibazo Rayon Sport yari ifite mufite ubushobozi mufite imbaraga zo gucecekesha umufana wese wa Rayon n'umukunzi wayo waba ufite agahinda mu mutima ariko bantumye abashoboye kongeraho ngo enough is enough igihe kirageze ngo mutekereze kuri equipe y'abanyarwanda ko ari equipe abafana bakunda ari benshi mugerageze murebe ntago mwaba murimo mubabangamira ese mufite inshingano zo kubangamira abanyarwanda cyangwa kubashimisha nicyo mwatumwe ese muriteguye ko mu kwezi kumwe cyangwa n'igice imbere aha muriteguye mu gihe umukuru w'igihugu yazagera i Nyanza agahamagara ati muraho ba Rayon Sport muriteguye niba musubiza bati nta mibereho babisubiza murabyiteguye oya ntago babisubiza ni uretse wewe wenyine abandi bose niko vuga hano Karenzi navuga nanjye ndi umunyenyanza hari kuba hari indi diskuru yo hataza kugira abantu bakomakomye muri Rwanda Day yeruka kubera i Washington ho muri Leta Zunze za Amerika abantu bari bagiye kubaza icyo kibazo gihura neza iyo umuntu agisasira kikagera kuri urwo rwego izi nzego ntago ziba zara bitegetswe ahubwo cyangwa se hari ukundi kuntu byavuzwe byasobanuwe ibindi niyo mpamvu rero nta kidashoboka icyo ndimo ku bantu bafite ishyaka ry'ikipe yawe fite amajwi hano ejo ibiganiro bakoze ibyo bavugiye kuri mikoro abafana barayo byose birahari nubishaka ndabigukinira icyo batekereza ku ikipe yabo ni realite ihari
nta muntu n'umwe ukunda Rayon wakwicara hariya muri stade ngo aterwe ishema n'iriya Rayon Sport yabonye ikurwamo ku mukino yateguwe, ku bintu yategujwe, ku mafaranga yahawe, ku bitangaza byitezwe, igakurwamo n'ikipe Bugesera nkunda ariko irimo idahagaze neza, irimo irwana no kumanuka, ikaguteguza ikakubwira iti ibyo twakoze muri 2013 turabisubiramo, ukaza ikabikora. Ni ikimenyetso cy'uko nta mibereho. Umukuru w'igihugu nabaza ati muraho bareyo, bagasubiza bati nta mibereho, abo bayobozi bariteguye kuzabisobanura. Hari amahirwe ko bakemura ibi bintu, inzira z'ikigendwa, kuko imyaka 3-4 mu mupira ni myinshi. Ndabasabye, abareyo barabasabye, ni mubashakira igisubizo kitari iki. Icyo tukiveho. Shiraho iyi foto. Ndagenda ngo iyi foto imwe uyishyire kuri YouTube. Tujyane neza magnifique. Ntuze kunkoroba. Shiraho iyo foto. ubwo turangije nyakubahwa minisita ndetse na Usita Kayitesi Dr. Iyo foto irihe? Ni foto ya Paul Muvunyi mu gihe arimo ayishyiraho. Paul Muvunyi ntabwo ari izina abareyo wavuga ntibarimenye. Ndashaka kuguha ubutumwa nyakubahwa. Umaze imyaka irenga 3 wihishahisha abareyo batakubona, kandi urayikunda, urabizi kuyikunda. Paul Muvunyi, amafaranga wari ufite Rayon Sport igera mu matsinda, mfite amakuru ko yikubye inshuro nyinshi. Ntabwo wabuze icyuha Rayon Sport uyu munsi. Paul Muvunyi, ufite hoteli mu Kagera, ufite hoteli mu Kinigi, ufite hoteli ku Kibuye, ufite ufite n'ibindi igihugu cyaguhaye, nubwo nawe wabikoreye, ariko igihugu cy'umutekano cy'amahoro urabizi neza. Paul Muvunyi, ufite hoteli mu Kagera, nayigezeho ubwanjye, hari kaburimbo igera mu nzu, hari amazi n'amashanyarazi utashyizeyo, igihugu cyashyizeyo binyuze mu mukuru w'igihugu, urabizi neza. Urimo urahemba umukuru w'igihugu kubabaza abaturage be, abareyo. Akora iki? Haguruka, ufite ubushobozi, ntaho utagera, usabe kugira icyo ukorera Rayon Sport, urayikunda kandi ufite ubushobozi. Singutindaho ubutumwa. Icyo kintu se uko niki azana amafaranga aza yikoreye ajyane ku biro bya Rayon. Azi icyo yakora Reji. Ahaguruke ubuyobozi buveho. Ni mukuru. Akureho ubuyobozi. Azaho yanyura. Azi none se nabisobanuye. Navuze ngo niba umukuru w'igihugu yaramuhaye umuhanda ugera kuri hoteli, akamuha amashanyarazi n'amazi aho hoteli yiri, uyu munsi kabiri nyabagendwa mu nyungu z'igihugu mu miyoborere myiza, uyu munsi n'ibindi yabigeraho abishatse, abishyizemo ubushaka. Ujye hariya kuri village Urugwiro, ujye kwa Codiance usobanura ibibazo byari kuko urabizi, utange n'umuti cyane. Ubwo se nk'ibyo shyiraho iyo foto kare, ibyo mvuga biri muri ibyo. Yitwa Tadeyo. Tadeyo Twagira Yezu. Umukire cyane. Abo uyobora hariya ku Gisozi ni Abanyarwanda muradarwa, amafaranga urayafite menshi, ikarori iravuze ubu ririnjira buri munota. Mu mbabarire ndababwira uyu munsi ntacyo nciye ku ruhande, ufite amafaranga menshi, umaze imyaka 3 irenga wihishahisha abareyo batakubona. Abakugiriye icyizere ni Abanyarwanda aho ngaho ku Gisozi, business ukora uzikorera mu Rwanda, nta muntu ugufiteho ikibazo mu bayobozi bayobora u Rwanda. Bakigufiteho naho uri ntiwahayobora. Garuka muri Rayon Sport ufashe, utanga amafaranga. Umuyobozi uriho niba utamwemera umukureho, ushyireho undi ufatanyije n'abandi, mufashe Rayon Sport isubire aho yari ikeneye kubiri, ntabwo ahiri ari ikwiye kubiri.
hari undi se Ubwo nawe bamuvuyeho. Ikoresha neza. Babarira. Karenzi ko yari yamavubira cyane Kiraho uwo nguwo. Sadati Munyakazi. Sadati Munyakazi urabizi. Sinakwemera guyobora reyo kubera ko nta mafaranga wari ufite. Uyu munsi igihugu cyiza cyaguhaye platform, cyaguhaye amahirwe, ukoresheje ubuhanga bwawe, ukoresheje ubwenge bwawe n'ibindi byose n'ubuhanga muri business, haraho ugeze uyu munsi. Miliyoni 10 uhareyo ntacyo zahindura uri wenyine, ariko muri 10 mushobora kuzitanga hari icyo zahindura muri Rayon Sport. Ndabizi neza kuganira nabo, uganira nabo, ndabizi kugera hugera. Gerageza ubushobozi urabufite uyu munsi. Sadat, ufite amafaranga, umeze neza, fasha Rayon Sport mwongere mube. naherekeze Muvunyi rero bajye ku ibyo bakora mu rugwiro oya bakodiyanse nyine bajya Twagiye. Sadati yagiyeho. yavuyeho Uyu yitwa Prosper Muhirwa. Prosper Muhirwa ufite amafaranga, ukunda reyo, ibyo ntawe bishidikanyaho. Urihisha iki? Ko nta gihugu kiguhiga, ko nta kibazo ufitanye n'iyi leta, ko nta muntu ukugendaho, urihisha iki waje ugafasha Rayon Sport? Igihugu hari icyo cyakwimye? Nta gucuruza imyuka, ntabwo ejo bundi inama y'abaminisitiri yagusohoye, ntabwo yasohotse mu nama y'abaminisitiri uyu nguyu bamuha ngira ngo ni laboratoire y'Ibutare. Ibutare se? Ibutare ngira ngo Ibutare ndibaza ari heri y'igihugu, ariko iri Ibutare, ndumva iri Ibutare kuko akora uruganda rukora oxygen. Nta kintu na kimwe igihugu kitamuhaye, cyamuhaye amahirwe, arakoresha ubwenge bwe, ameze neza. Ndimo ndakubwira ngo ngira ngo ni inama y'abaminisitiri iheruka niba atari yibanziriza. Prosper Muhirwa yasohotsemo yemerewe kumanaginga laboratoire y'igihugu. Nta gihugu, nta kibazo ufitanye n'igihugu, gute wihisha nde? Waje muri Rayon Sport ukayifasha ko amafaranga uyafite? Ni gute umara imyaka 3 uvugira mu gipfunsi ubabaye iminkanyari? Washaje. Ejo bundi twarawemba na Prosper yashaje, kandi Prosper ni umuntu ubuzima bwe wasangaga ari reyo morale yarayihoranaga. Ko ufite amafaranga urihisha iki? basanga arashajishijwe n'izo nshingano. Nshingano oya ntago arizo nshingano rigizajisha umuntu Murera yamusajishije. ubwo nawe uyagiye, ubu nawe namuvuyeho. Gacinya Chance Deni nta bushobozi abifitiye. afite ubushobozi, ntabwo afite ubushobozi, ushobora kuba utamuheruka bwinshi cyane. Ndakubwira amakuru mfite, imihanda arayambika, amatara hirya no hino mu gihugu, n'amafaranga arayafite, ariko ku mafaranga arayafite, ntabwo umuheruka, baramubyaye, ntabwo umuheruka, ariko hari ayafite. uburyo mugeranya namwe muri aba ngaba wari umaze kuvuga, sindimo ngereranya, ariko nzi ko buri wese mvuze hano afite ubushobozi bwo kugira icyo akorera Rayon Sport. Gacinya afite ubushobozi 100% bwo kugira icyo Gacinya afite ishyaka 100% ryo afite n'amafaranga yirwanirira intambara zose yajyamo, afite n'amafaranga kandi menshi yagira icyo akora kugira ngo Rayon Sport ibitarahire. Kandi turetse n'amafaranga plus ubwenge bw'umupira nuko busobanukirwa na experience, hari icyo ubutumwa na message ayiyobora ni yari afite hadasanzwe reji, ariko yari agize kubana kwegeranya abandi bakagira football understanding ye irakenewe, yahujwe abagabo bose bari kumwe, yabafasha. Abo ni bake muri benshi biswe ibisambo bagenda barungurukira mu madishya, byitwa ko bari mu bimbere muri reyo utabona muri Rayon Sport. ubwo arabandi nabo utabwiye hari abandi benshi sinabavuga barwa Gacondo, ni benshi. Shyira iyo foto, nagejeje gushaka ifoto
bahuriramo benshi bari muri match ariko iyo nabonye ngira ngo iragerageza kuba harimo benshi Saidi se ba Saidi bari muri Amerika n'abandi byagenze gute ngo muhunge Rayon Sport ninde wabirukanye muri Rayon Sport ndabizi neza nibyo barabirukanye bavuze ko muteze ibibazo muri Rayon mudakenewe muri Rayon izahabwa amafani club azajya atanga 2 ariko ntago byakunze byarafeirinze kandi ni byiza ko abantu bemera ko ibyo bintu byafeirinze bavyemere inzira z'ikigendwa bagira icyo bahindura iriya stade umukuru w'igihugu arimo twubakira izabamo ubucurama ntago izabamo abafana b'umupira iyo foto uyu ngofero simubona neza uriya ni Madame Dr Diane Gashumba akiri mu Rwanda atarajya kuba ambassadeur uwo ni Muvunyi uriya ni Haji uriya ni mzehe ambassadeur Munyabagisha uriya hirya ni Fred uriya ni Gacinyi hejuru ni Kamayiresi hejuru ni Gihozo ngira ngo niba ndeba neza uriya ni Ndagije harimo abo ntabona uriya ni Tade uriya ni Prosper uriya ni Edouard uriya ni Gakwaye mwagiye muba mu Rwanda umwagurukiye rimwe musaba ibintu barabibangira ndababaza simbabwiye ngo munsubize ni morali ariko mubitekerezeho uri kubarotorera oya ndimo ndabaho ubutumwa ngo igihe kirageze enough is enough Sadat bagerageza kumukuraho bikanga bikarangira bigenze gutyo barahagurutse barandika barasinya bajyana muri RGB bagira batyo bati ikipe yacu uyu munsi byagenze bite kuki batabikora kuki batandikira RGB kuki batandikira Ministeri ya Sport kuki badasaba ko abanyamuryango ukunda kuki batabisaba ngo bavuge bati no turababaye bihagije dukeneye icyo twakora mu ikipe yacu dufite n'ubushobozi bwo kugikora kandi nta ushidikanya kuba tuyikunda muduhe umwanya dufashe ikipe yacu turayikunda hanyuma babyangirwe noneho hano twicare tuvuge tuti ntacyo batakoze ariko kuvugira mu matamatama kuvugira kuri telefone rwihishwa murihisha iki ntago mubihiriza abafana bariyo gusa murabihiriza abanyarwanda bose murabihiriza isi yose. Rayon Sport ni ikipe ituma umupira w'u Rwanda ushyuha ukomera, ni ikipe ituma ikipe y'igihugu ikomera, ni ikipe ituma igihugu gishyuha kiryoha. S'il vous plaît, ntago mwihemukira gusa, murahemukira n'umupira, murahemukira n'abandi. Muhaguruke, abo bayobozi n'abantu ntago Minisitiri Mimoza mwamujya imbere ngo mubwire utiranya nyakubahwa wadusabye kujya ku ruhande turahajya, ariko ibyo watuzaniye twarabibonye, dufashe bihinduke. Nyakubahwa umuyobozi wa RGB wadusabye kujya ku ruhande twarahagiye, ariko twarabibonye, igihe kirageze ngo mudusubize uburenganzira ku ikipe yacu, natwe tugira umusanzu dutanga, ntacyo twigeze dukora kibi muri iyi kipe. Niba ari icyaha cyo guhangana cyo gutwara ibikombe cyo kugera mu matsinda turacyemera, nta kindi cyaha. Nyakubahwa umuyobozi wa RGB yaravuze ngo twasanze kuri Rayon Sport ngo konte ngo hari 2,000. Uyu munsi ugiyeho wasanga hangahe ko byibuze hari 2,000 ikipe yagiye mu matsinda. Uyu munsi ugiyeho wasanga hangahe ko imaze imyaka iniyobowe neza ihemba ku gihe ifite ibiro. Uyu munsi ugiye kuri konte ya Rayon wasanga hangahe? Hari umunsi n'umwe rero yigeze yunguka iricara igabana inyungu, dividende buri munyamuryango araza bamuhaye? Yigeze bibaho muri Rayon? Bagabanaga ibyishimo, bagabaniraga gukunda ikipe yabo bakanyurwa, ntago bigeze bagabana amafaranga. Nta kibazo cy'amafaranga abakunzi ba Rayon bigeze bagira. Fan club zari zigezaho zikontribute miliyoni 60 zirenga buri mwaka, buri sezo. Ndabasabye, navuze kuri Rayon kenshi, sinzanongera pe, mumbabarire. Ariko umuntu wese wari wicaye muri stade ejo yabonaga ko ikipe iri mu kibuga iteye kimwaro, kandi nta yindi mpamvu. Si Patrick utazi kugura abakinnyi, si abatoza babaswa, si n'ubushobozi. Ntihagire ubabeshya, n'ubushobozi. Rayon Sport ifite ikibazo cy'ubushobozi. Ntabwo ikiri ya Rayon Sport yiba umukinnyi nijoro, ntabwo amafaranga ya Rayon yabaga kuri konti, yabaga mu mifuka yabo, barahamagaranaga.
saa sita z'ijoro amafaranga akaboneka. Niko ikipe y'abafana bigenda, bunganira Skol, bunganira n'abandi bafatanyabikorwa, ekipe ikabaho. Retired ararengana. Nose nta butumwa agenerwa. Retired ubutumwa ni bumwe. Yagombaga kuba ubutumwa ni bumwe. Yaragerageje ibyo yarashoboye. Ariko ntiyashobora Rayon Sport. Ibyo ndabimusubiriramo. Ntiyashobora Rayon Sport. Icy'ingenzi yari gushobora cyaramunaniye ni ukugerageza kwegeranya abo bantu bakibona muri Rayon bakayifasha. Ntiyabishoboye, byaramunaniye. Niyegure niba akunda Rayon Sport koko nkuko bivuga, kuko ntazigera yishobora adafatanyije n'abandi bayikunda bafite ubushobozi. Ntabwo Rayon Sport azayishobora ari kumwe na Keri na Sadati na Furaha na Karaveri na Ndagije, ntibazayishobora. Karaveri Esperance mucuti. Ntabwo bazayishobora. Karaveri Esperance tunamusuza cyane. Uko niko kuri. Uwo kubabaza ihangane, ntibazayishobora. Icy'ingenzi cyaro kugira ngo bose bahure bayibonemo bayifashe, byarananiranye niyegure. Otherwise azaba ari marushya iminsi gusa ababaza abafana, nta kindi. Ntago azayishobora. Ntago Retired adafite amafaranga yo kugura abakinnyi buri mwaka ngo yifate wenyine agura umukinnyi wa miliyoni 30-40. Ntago azabishobora, nta n'uwamugira iyo nama. Barayateranyaga ariko ubu ntibikunda. Baragura abakinnyi bizanye, baragura abakinnyi badahembwa, baragura abakinnyi b'amafaranga abiri b'ubuntu. Ntago Rayon Sport yakomera muri iki kinyejana umukinnyi wizanye ntabaho. Za perezida zigatanga miliyoni 50, zigatanga miliyoni 40 still bikanga. Wowe urazana umukinnyi w'igihumbi ngo ni wowe uzakora ibitangaza? Ntago bikunda. Ndabashimiye kutanca mu ijambo. Ubutumwa bwanjye no ubutumwa natwe twari tubukeneye, ariko haraba tumvise muri kubwo bajyanye muri ayo mazina. Ni izina wivuze Muvunyi, bwo hari igihe uvuze n'abarwa Gacondo n'abandi n'abaruhamya mbuga n'abandi. Sinabavuga bose abakiri bato bose bafite ibyo bakora, buri wese mu bushobozi bwe. Bamushimire Korode bose bari abajene bakizamuka tutakibona wa undi wo muri banki wajyaga guriza equipe nindi Jean Paul kwa Toforo n'abandi bari bagiye. Ariko ibintu bya Respo ndumva ari hatari. Gusa hari ikintu Karenzi akomeje mu kanya avuze ngo ejo ari Bugesera areba mu kibuga buri kipe. Ahubwo sinzi ko utanarebye muri stade ngo ugarure nk'iyo foto nda n'urugero. Hari igihe warebaga muri stade gusa abicayemo n'ubushobozi bavugwaho bazwiho nibyo bakoze babareyo ikipe yakinnye ubwabyo bikaba byagutsinda. Garura ya foto magnifique nayo rero uyu munsi usigaye ureba muri stade rero yakinnye na rero nanone ukayibura. Hejo bundi Bugesera kuri match batsinze muri championnat umuntu nashoboye kubonamo wabonaga nka uyu mutara Munyamirambo yitwa Ndera uyu kandi abakurira hafi inshuro nyinshi amaze imyaka yose muri Rayon kwanza kuva namumenya. Nyamirambo ari kuva Migambi ukamubona nyine ubonaga ari Rayon yabaye ubutayo no muri stade. Suko mfobeje abantu baba bagiye babareyo, ariko hari abantu bagaragara mu ireme ry'ikipe koko ku buryo babonwamo nk'igitinyiro, icyubahiro ku ikipe, ubushobozi ku ikipe. Abo bantu ntabahari. Uribona nyine ukabona ko kuri regional twagiye kubona Bugesera ryejejemo igitego tubona Retired aragiye, ariko hari banundi ukabona ntayisigaye nyine. Nababa ndi twavuga nk'abo bafuraha asigara ari Nyakamwe kuko ni Furaha nawe wabona hari ibyo yashobora, ariko bike cyane by'agatonyanga mu nyanja. By'agatonyanga ku buryo Furaha ntabwo yabyimba Rayon Sport. Ntekereza ko n'uwamuha abakinnyi babiri bonyine ngo abamenye sezo yose nabyo byamugora, byamuhungabanya. Ubwo rero Rayon Sport ikeneye abareyo koko kukande rumwe nkuko Karenzi yabivugaga, ariko igikenewe cyane ndi kukibona muri context y'imyumvire. Imyumvire yihe n'imigenzereze. Uyu munsi hari ikintu Karenzi yaciye hejuru, yavuze ibintu byiza hafi ya byose 100%, ariko hari ikintu yaciye hejuru. Nge ndahamya ntashidikanya ko ikibazo Rayon Sport ifite uyu munsi tuvugana ni image yabaye projected yeretswe nk'inzego za politike z'igihugu z'ubuyobozi, ikaba arimo ifatamo Rayon Sport ku buryo uyu munsi
nubwo uri kuvuga ngo Yusta Kayitesi Dr najyo ngende yongeraho n'umuyobozi tunubaha na Minisitiri wa Siporo mpamya ko n'umwe Minisitiri wa Siporo mugeza aba yaravuyeho tuzaba tuvuga ibindi ariko azaba umwe ba Minisitiri wa Siporo baferinze demonstration azayikora byananiye rwose wagerageje nawe ariko ukabona ko byaranze mupira biranga muri nationale biranga mu ma federation biranga ahantu hose ibyo twavuga ngo yagenderaho ngo byagenze n'iza nama zagiye zitegurwa ariko izo nama n'undi zahozeho zizanahoraho ariko ku kijyanye na morale ku kibuga no musaruro mu ma federation no mu bakinnyi mu marushanwa yari yo yose byaranze aho ugerageje kubihuriza na ministeri ntabwo byakunze n'abayobozi ba siporo ariko ikintu bagomba gukora Karenzi yabasabye kuko iki kibazo umukuru w'igihugu yakigejeje kuri Minisita wa Siporo ariko ubwo na Kayitesi cyarimwe wa RGB nkaho cyagendeye rimwe nuko Minisita wa Siporo ari we nyine bivuga ngo niwe ubiramutswa ibijyanye na siporo ariko umunsi Rayon Sport ijyanwa muri RGB yari yahinduriwe imyumvire n'imibonerwe ukibonwa igendamo nkuko ibibazo byo bibonwa nkuko hakemuye ikibazo cya PS Mbera kuri yashwanyutsemo ebyiri bakagira uko babikora cyangwa usanga muri ADPR hajemo ibibazo yagiye muri context nabwo yagiye nka esprit sportif yagiye nkuko hakemura ibibazo by'idini cyangwa by'ishyaka kandi mu by'ukuri siyo Rayon Sport siyo sport icyo rero mbona aba babyeyi babiri beza cyane turi kubona hariya bagombye kugera zanze nibo bakafasha ya mbere kuko biragoye bari abagabo twavuze bose n'abagabo bihaye bafite uko babayeho cyangwa abana bayeho bazakomeza no kubaho n'ababo babaho ntabwo ari abantu bo gusuzugura gutya kuko barasuzuguwe pe izi nzego aba bantu uko ari babiri uhagarariye zera nzego basuzuguwe bano bagabo ku rwego rw'uko basa n'abagezeho basa n'abashaka kubazinura nuko bigoye kuzinuka ikintu wabaye mu buzima bwose ufata nk'igice cy'ubuzima izi nzego rero zabasuzuguye bamwe zikabohereza muri ribu nizo zagafasha ya mbere zibagarura zikicarana nabo kuko umuti wihuse umuti wazanaboneka resource kumara imyaka 50 cyangwa 40 hakazaboneka umuti wundi ariko si wo bareba bakeneye n'umuti wihuse umuti rero wihuse uri muri aba bagabo n'abagore ndavuga abo ngaba turi kubona bakabegera bakababaza none uko twarirebeye bakemera ko umuntu wese araferinga kuba uri mu rwego rw'ubuyobozi uyoboye RGB binagenda neza uhabwa n'amanota ntabwo bivuga ko ibintu byose uri perfect nta muntu kwibeshya umuntu agishobora gufata ikintu uko kitari cyari ni nacyo kintu ugiye mbashinja agenze kuko arebye ministeri turebeye mu ndorerwamo ya ministeri ndetse na RGB bibeshye ku kibazo cya Reyo bagifata uko kitari cyo biterera d'appréciation iyo ishobora kuganisha habi ikintu ku buryo uyu munsi tuvugana Reyo yaratoromye igera ahantu ku buryo kuyigarura ukawagira umurongo yishyiraho bizavunana mu gihe izi nzego uko ari ebyiri zitakwemera kwicaza abantu zikabasaba umuti bajyanamo bombi Rayon Sport ikagaruka kuba Reyo y'ikipe y'umupira w'amaguru itari y'idini cyangwa iba ishyaka rya politiki ibibazo byo bikabonwa muri iyo context muri uwo mujyi ubwo rero jewe umuti n'umwe nuko Minisita wa Siporo nibura icyo kintu akazakibukirwa kuko nk'ubu abarero ntibamwishimiye uburyo yakemuye ikibazo abaturage ba Siporo ntibamwishimiye uburyo covid na Siporo byagenze ni hamwe mu hantu haferinze cyane byanze aho byageze umwana w'igitambambuga w'amezi 3 ajya ku ishuri muri gardienne umuntu wa Siporo aryamye we atara kugira icyo akora izindi ze ukabona zabikemuye ko muri Siporo byageze biradogera ariko akakanya genemera ko ikintu cyose kigira igaruriro bakoresheje inama bagatumira bari abagabo bose bazaza pe nta usize bazaza kuko Rayon Sport barihangayikiye barifuriza ibyiza barifuriza ibyishimo naho bajya bagerageza nabo kwikinga kuko benshi bageze mu zabukuru iyo ugeze mu zabukuru ubukeneye ahantu wakwikinga ikintu gihuza n'umubiri wawe kikawuviburisha kikawuyungura kikongera kikawuburura ibyo ni ibyishimo byo ku kibuga byo guhatana bishobora no kutaba ku kibuga ariko mwahatanye uvuga ati ntacyo tutari dukoze twari tuguze umukinnyi muri APR byananiranye cyangwa tumukuye muri Yanga icyo kintu gikoze ubwabyo ni insinzi muri Sport ntabwo ari ukuzamura igikombe cyonyine aba babyeyi babiri rero bashaka aba bagabo ntibazabyanga ntibazabananiza bicare bashaka umwanzuro n'umuti ku bibazo Rayon Sport ifite mu buryo bwihutirwa
bizakunda. Abareyo bo bari stand by. Abareyo uko bimeze kose Rayon Sport imeze nk'ibari mu maraso. Ntabwo ari nk'abandi twumvise ahinduka kati navuye muri Gasogi nagiye muri polisi. Oya, abareyo ntibayibishakishamo. Ntibashakisha ubushobozi bwo kwiga inyuma umubare wo kujya byandi za deba zose ubundi ntiziba zanakagombye zo kumenya ngo abafana benshi naba. Ariko intambwe ya mbere ndayibona muri ministeri na RGB igasanga aba bantu ikajya kubakuraho icyasha. Ikabaharura inzira yabirukanyemo ikayibagaruramo. Nta bundi buryo bwose je mbona bushoboka. Izindi byose bizageragezwa ariko bizagenda bihura n'inzitizi. Kuko nibyo bindi twose tuvuga ngo agahugu katagira na gasozi katagira abakuru ngo ishyano rihageze rirahatura. Nibyo biri kuba muri Rayon Sport kuko nta bakuru bakirimo. Nta bakuru bakiri muri Rayon Sport. Je nuko mbyumva abareyo abafana barahari, fan club zizavibura zizakora ibishoboka byose nta kibazo zifite, ariko isi yuko izo mbago ayo mapfundo ayo masubyo abanza akavamo. Murakoze nanjye ko mwari mu mpaye ijambo. Reka ntakirenzaho. Ntacyo ndenzaho kuri ibyo. Tegereje kuvuga kuri polisi. Kwihutira ikiganiro mugere kuri polisi. Polisi bayibye koko. turaje tubigereho gusa ngewe icyo narenzaho kuri ibyo byose. Ejo narebye match y'ikipe ya Rayon Sport kandi nari maze iminsi nakunda kuyireba. Nari maze iminsi nakunda kujya kuri match zayo. Hagize kuba hari ibyo ntemeranyije n'umutoza ariko noneho sasa n'amahitamo umutoza afite nayo sinyemera. Ndi kuvuga nyine abakinnyi. Narebye umutoza abanje mu kibuga abakinnyi 11 harimo abakinnyi 8 badefanda reje. Abakinnyi 8 badefanda. Ari ikipe igiye gukina match isabwa ibitego bibiri. Urumva harimo ganijoro. Hari harimo umuntu bita mu Junior Didier. Hari harimo uyu Serumogo ari Omar. Hari harimo Aimable, hari harimo Gasongo, hari harimo Master. Kongera kuri Roger ukina wugarira n'umuzamu Kadimu Ndiaye. Cyare abantu babirebe tubivireho rimwe. Tubivireho rimwe. Match nitse tubivugaho twaje. Donc ikipe Rayon Sport ku munsi w'ejo yari ifite option ebyiri gusa cyangwa eshatu ku bantu bashobora kuba yibonera igitego ng'ikipe ya Bugesera iri kudefanda nk'ikipe yose reje. Donc ni 11 versus 3. Bari reka tubare batandatu amino 8 versus 3. Yari Kevin, yari Arsene ndetse na Charles Bari. Ibi nyine byatumye ntekereza navanti. Byatumye narebye match igice cya mbere cyose ni gutekereza kuri Rayon Sport y'umwaka utaha. Iyi Rayon Sport kuko urareba standard iri mu kibuga ukabona pe sinzi nimba ari motif ihagije kuvuga ngo bavanye mu bakinnyi batandatu. Hari amakipe tuzi Burayi cyangwa se nandi atandukanye ushobora kuvana mu bakinnyi batandatu akaba yabasha guhatana. Ibyo byose nyine bihurira kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo recruitment zakozwe mu ma equipe cyase kuri equipe ya Rayon Sport ntabwo zari ziri standard ariko bisa nkaho harimo ekari kabije. Ruvumbu nagenda nta n'umuntu uri mu kimwe cya kabiri cyo kumusimbura. Ntuza Ojera nagenda nta mu winga uri capable yo gutanga kimwe cya kabiri cy'ibyo Ojera atangaga. Umuseseno nta wasize wenda umurusha. Donc ugasanga equipe ifite an balance muri squad bitewe n'icyo kivuga ngo ndaheba ngore abahenze Majare we nadakina birasaba kuri buze kuzana master ugiye kwimara essence. Tekereza kuri icyo kintu reje. Donc harimo an balance ikomeye ku buryo tekereje kuri 11 ntiwatekereza kuri subs wenda gihurira kuri icyo kintu cy'ubushobozi mwavugaga. La majorité y'ibyo Karenzi yavuze byose ndabyemera. Nemera ko ni nayo mindset umuntu wese ahorana ku ikipe yitwa Rayon Sport. Kuko uzi Rayon Sport ni Rayon Sport ini cyangwa se ikize hamwe yunze ubumwe. Ariko nje nitse cyane kuri iyo iniyo cyase kuri ubwo bumwe. Uburyo ki bwagombye kubugarukamo. Abo bose mwavuze babigiramo uruhare bikaba byagenda neza ariko byibuze ntive mu murongo irimo. Aho kugira ngo habanze icyo kindi. Donc hari ibyiza aba bantu bari capable yabyo nimba koko urumva hari amakuru hari yuko abantu baberetswe yuko atari kamara mu ikipe yitwa Rayon Sport. Ibyo ni ibintu abantu bagarura. Je niko mbyumva nimba babyumva nkatu twese numva ko bagombye kuba babikora. Bakavuga bati aba bantu voilà wenda nyuma y'igihe kwibeshya bibaho. Ngo se tromper time. Donc kwibeshya ni ibintu bibaho ni bya muntu ntago ari sho kwicara ko bati twaribeshye bitewe nuko twari dufite amakuru make nko regise bivuze. Donc uko twahandorinze situation n'ukuntu twayanarije
bitandukanye nuko wenda twari buze kuba twaranarije wenda se twari gukemura ikibazo ariko aba bantu badasuzuguwe ngo bigizweyo nimba byaragenze gutyo the same scenario the same abakoze ibyo ngibyo numva mugani ari bari muri position yo kuba bakora ibindi bisa nk'ibyo ngibyo ariko still nubundi ikintu cyose kigira negative ndetse na positive ubushize wenda nimba abo bantu mwarabashinjaga ko ikipe idafite umurongo nta hantu wayisanga n'iki byose ni kiri negative ariko rero kiri positive byibuze cyitwa resultat cyabonekaga this time ikipe Rayon Sport ifite uwo murongo ariko nk'ikiri positive ikiri negative ni resultat what if abantu batakwicara bagahuza ibyo biri positive uwo murongo uri positive ikipe ifite wari warabuze hanyuma bakawuhuza n'abo bantu donc bari bafite resultat nubwo umurongo wari utarakunda ntekereza ko nabatekerezaga nubwo bushobozi nibyo byakora equipe iri strong kandi umuntu yizeye ngo umwaka utaha izaba imeze ite nk'ubu simfite ikibazo kuri institution cyangwa se ku muryango wa Rayon Sport umwaka utanga uzaba hari no ariko ufite ikibazo ngo Rayon Sport izaba ifite squad ikomeye umwaka utaha mu gihe kera waribazaga mu mwaka utaha institution izaba iyobowe nande bite no kunuzi ko umuvunyi azakomeza nuzi ko kana kazakomeza ariko byibuze kabuze ngo uzaza wari wese azakora ibishoboka byose ashaka abakene bivuze ngo aba bantu ni impande ebyiri zuzuzanya abantu bagombye guhuriza hamwe bakabonera igisubizo kirambye ku ikipe yitwa Rayon Sport haba kuri abo muvuze haba kuba bigizemo uruhare this time ni umwanya gufata ibiri positive ku manezo ngiye niyo conclusion yanjye niko mbyumva nibyo kandi na president wa Rayon Sport retired captain Wezu Jean Fidel nawe akabigizemo uruhare kuko we yagereye kuri tele yarabibonye yitangireye uko yarashoboye Reyo nayo iramwonkaye nibyo noze mbabwira nti nubwo mvuga ngo aciriyemo imyaka 4 ariko nibara Rayon Sport ubu ngubu azi yariyo umubaje ngo Reyo ni iki igisubizo rero kuguhe ku munsi wa mbere ageze muri Reyo n'icyo yaguye umunsi birahabanye Fishiro noza iyo video yaritanze hari n'ababi batazwenda bashobora kuzebona nka travaye niri nk'umuntu yakoze ukabona ko yakoze ariko nta musaruro yagezeho oya yaritanze ariko ibyo yaba yarakoze byose cyane cyane bitaragenze nibyo bigaragarira buri wese ko ari nabyo byinshi cyane ko uyibonera kuri resultat equipe na aramutse ashoboye we kujyana ubutumwa kuri ziriya nzego twavuze zagarura ibintu mu murongo akazibujyana nk'uwo bari bohereje kaza akababwira ati birasibyo tubigenze analyse yanjye ni icyo kintu yaba nakoze cyaba kiruta ibindi byose ariko yarakoreye Reyo kuva yahagera akabaha analyse iri kuri tele akabwira umurongo nimba hari akanabaha recommandation icyakagombye gukorwa kugira ngo ikipe ijye mu murongo kandi kigashyirwa mu bikorwa yes ubwo naza n'icyo gitego tukirebe ni igitego gitunguranye ntekereza ko nacyo ni igitego ushobora kwibazaho ibintu byinshi aramutse ari speculation wakwibaza ko Kadimu nawe yariye Kadimu ndiyaye wakwibaza ko yariye bihutishe tuje no kujya no ku mashusho ni na match yasojwe n'imirwano ikomeye cyane buriya mu Rwanda turaje tubugarukeho reba igitego Kadimu bamutsinze wakwibaza ko yariye ari nk'ibintu byavuzwe mbere wabitinya ese uragenze bite baranaze unatera santere ijya mu izamu nta n'umuntu wegereye Kadimu yavuye mu izamu azi ngo bagiye gukata santere ariko sikatari na kure cyane Kadimu yatinye kugongana na poto niko ntekereza mbese bisobanura ute nyine ni utinye kuki atanakoze parade football ni je y'amayereri reje football ni je y'amayereri uzi nk'iki navuze ngo uribuze gutanga igitego bakakigutsinda gutya bagutwikira kazi bagutwikira uzi ko ikipe iri muri pressure ikeneye ibitego bibiri bagutsinda igitego nk'iki no mupira utaje ariko wihuta cyane ko mbibona wagitsindwa reka uyu muntu yari yagiye azi ko